Imigirire ya mwene muntu ntigihinduka. Uvuga bavuga, uzarinda upfa bavuga. Ujya kunyaruka bagatega imishibuka, inkuru mbi zikambuka, ukajya uberwa n'uruka. Nasanze nta ntwari irusha amagambo imbaraga. Umuhanga w'amagambo ururimi arakaraga, akirinda impaka n'ibyashyira abandi mu kaga. Ni bimwe nize mu buzima mbaye ku butaka. Kubaho kwacu ntibica muri kamarampaka. Twisanga hano ku isi, iminsi irimo kudusaka. Dukora ibyo dusabwa, matrix ikadukasa. Uhaye umutima akaba ari wukuraburiza. Ni bake baza kurisha bakakunywesha, ni bake baza gufasha muri aya mayisha, ni bake ugisha inama bakagushonesha. Benshi mu bo muri kumwe bifuza kukumenesha. Bazakuvuga neza uvuye muri ubu buzima. Indirimbo zanjye nyinshi FM ziza zikina. Abarara b'imihanda nahoraga mpakanyina bazifata nk'abantu twahoraga dusangira. Inkuru bazandika ibitaro bimaze kumbika. Kuri iyo nshuro ntibazandika inkuru impadabika, bazamvuga ibigwi nka Kristo kuri Pasika. Abansize kaka bazamvuga nka marayika. Abantu batera shida bakakubwaka, basaba ubufasha bakaguta ku byapa. Bamwe wateraga impuhwe bakakumwaza, ujya gushyirwa mu itaka bose bakaza. Abantu batera shida bakakubwaka, wasaba ubufasha bakaguta ku byapa. Bamwe wateraga impuhwe bakakumwaza, ujya gushyirwa mu itaka bose bakaza. Munyemerere nsasa igikara, simfite inzobe nk'inzobere nzonga bakiri mu buyobe. Nka bagatemashyamba ntibatana n'amashoka, basenya mwene muntu wese utera kuka. Sad isi turimo ni danger, iri mu rwango nyagasana tapa ze. Ubundi abadusumba bakatumanuriye, gusa bo n'abatindi ntacyo batumariye. Bahandwa ku rurimi nk'abatagira ikirenge, bashyira ibikandagiza hakagiye ubwenge. Badusebya turiho bakaduha akato, gusa iyo tumaze gupfa batuvuga imyato. Upfuye aratakwa, nyamara uriho bamusebya. Ndavuga ibiriho, ibi ntabwo ari ugutebya. Urumisa arahuha, ntibagakwiye kwirirwa bakwiza ibihuha. Kubaho niko mbaburiye, agira Yuda we. Niba nta rwango ufite muri wowe, niwubahwe. Kota nudatuza, mwene muntu akunda abapfu. Hakurwanya uriho ataha agatera imibavu. Abo utabaza urembye ukaba uri umurwaza, abo usanga bakubona bakitaza, abo usura bagukwepa n'inzitwazo. Iyo upfuye unutse nibwo bose baza. Abantu batera shida bakakubwaka, basaba ubufasha bakaguta ku byapa. Bamwe wateraga impuhwe bakakumwaza, ujya gushyirwa mu itaka bose bakaza. Abantu batera shida bakakubwaka, wasaba ubufasha bakaguta ku byapa. Bamwe wateraga impuhwe bakakumwaza, ujya gushyirwa mu itaka bose bakaza.